uzaharanire kuba wowe. Kuba hari ibyagusenye cyangwa ibiri kugusenya ntibizakureho intambwe n'imwe mu zufite mu buzima bwawe. Wenda bizaguhagarike ariko ntibizagusubiza inyuma. Nuhagarara uzakomereza aho wari ugeze, ariko nusubira inyuma uzongera utangire ubundi bushya. Agaciro k'umuntu kagaragarira mu byo yagezeho no mu cyamariye abandi. Ntuzigere utuma wa muntu utakubona nk'umumaro mu buzima bwe atinda mu buzima bwawe. Mu gihe hari abandi bakubona nk'umumaro, ntuzigere utuma cya gitekerezo cyiza kiri muri wowe kiguheramo. Cya gitekerezo cyagiraho kigukura kikagera naho kikugeza. Cya gitekerezo cyakubaka imbaga nyamwinshi. Cya gitekerezo cyahindura amateka y'ubuzima bwa bamwe. Ntuzigere utuma kiguma ari igitekerezo. Uzagikure mu bitekerezo ugishyire mu ngiro. Nubwo mu rugendo rwo gushyira mu ngiro ushobora kuzasanga inzira ari ndende, ariko uzazirikane ko uko inzira yaba iri kose burya igira iherezo ryayo. Uzahura n'ibigusitaza, uzahura n'ibigukomeretsa, uzahura n'ibikunaniza. Wenda bizakwicaze cyangwa biguhagarike, ariko ntibizagusubiza inyuma. Ko niwongera guhaguruka uzakomereza aho wari ugeze. Benshi bazi ko kumanika amaboko ariko gutsindwa, ariko ntago ariko biri. Ushobora kumanika amaboko kubw'ibikuzengurutse, ariko ntibikureho cya gitekerezo cyiza kiri muri wowe. Kuba ugeze aho naniwe ntibisobanuye kutsinzwe, ahubwo ni ryo tangiriro ry'insinzi yawe. Uzemere kutsinzwe ari uko washizemo umwuka, ariko mu gihe ugihumeka biracyashoboka. Uzareka abantu babone ko watsinzwe, ariko ntuzatume babigeraho. Ngo inzozi zabo zigire impamo. Ntuzatuma amarangamutima y'undi akwigarurira. Uzaharanire kuba wowe, wowe wishimiye kandi wowe witera ishema. Uzaharanire kuba wowe. Murakoze.